Narababwiye nti njyewe umudugudu rwose ngomba kugira gute, ngomba kubakira mukama. Ya, ntacyo bize nanjye. Mukama. Nyarye bizane. Urimo ra. Hey! Nanjye nyarye. Njye narababwiye nti, njye narababwiye nti Ngufashe. Narababwiye nti usibye kumvuga nabi, usibye kundeba nabi, njye Imana yansize amavuta. Yashira hano hasi. Urumva, Imana yansize amavuta. Gukiraho uradukiranye. Tuzagize. Noneho tuzaturasura turebe niba hari undi mu muntu. Tuzaturasura mu gikwe. Kera hari umuntu wigeze kumbwira, arambwira ngo arampanuriye, ubwo umusozi rwose ngo nta muntu uzatunga ibintu nk'ibyo na Kera warasengaga noneho. Njyewe hari umuntu wigeze kumanura, arambwira nti ndaranye ubutumwa, ubayeho atari ukubera abana b'abantu, ubayeho noneho ngo Imana ikwambukije ibiyaga. Ko ni nabyo da. Imana ikwambukije inyanja nyinshi. Ngwiki? Neza, byagenze bite kugira ngo ubivemo mwa? Nabivuyemo se, gusenga kandi aribyo tubagamo. Nusanga muzi nta gati karimo umuntu ari buze kwifashisha akamarika ari hejuru. Hagati. Eh. Ujya wanaterera kuri ino ntuza yawe. Nanjye ni agati ndi buze gushiraho kugira ngo nze gukubita umusumari mu rubaho hari hejuru ku giti, hanyuma kibe kiri hejuru neza kimeze neza. Ahubwo ikintu ndakubaza. Agati kajamo. Nyine umva. Agati kajemo. Umva nkubwire, ubundi baravugaga ngo umutwe gumwe gwigiraga inama yo gusara. Zabaye ebyiri rero, ngenda ukazane. Fasha Umutwe ukazane. Umutwe gumwe gwigiraga Fasha ukazane, mba ari kuzungurutse, ngenda ukazane. Ikintu ndamanza nakubaza. Ibi bintu ni bizima? Hari bizima byo, hari bizima byo, ndaje nkurebe. Ngibi se biroroshe kubireba rwose, ntago nico wanzaniye. Wowe uzi imyaka maze muri bino bintu. Noneho unambwira uburyo nzajya ndakuramo amafaranga bano baturage bo kuri ugu. Wowe humura. Uzi ukuntu bajaga Wowe kwa Kamiri? humura. Uzi ukuntu bajaga kwa Kamiri shaka kurebera umupira? Ejo bundi Kamiri yarampaye amabere gamama mwa, yansanze ndi guhengerereza mu dirishya, ndi kureba umupira gw'Amavubi. Ubu wagikemuye Ejo rero. bundi yansanze ndi guhengereza, arambwira nti: "Wakigabo we, Ubu uri wagikemuye. guhengereza mu dirishya ryanjye, uri gushaka iki?" Nibo bazajya baraza kukurebera hano. Baje baraza ndashaka. Bajya baza kukurebere hano. Noneho yangiza kuba inkora nje no kukugurira agasuru. Ngo umugozi ngo ndi kumva ari muzima. Eh. Yego, umugozi ni muzima, humura rwose, nta kibazo. Ni muzima. Ongera twumve mwa. Mpereza kariya. Ushaka kumva se? Buriya ibi ngibi nibyo bita continuité. Buriya kubaga gwakomeje kukagira aho guragera, kubyumva? Ni guca ni ibi ngibi ubu. Habimana ntayarabampanje kasha. Habimana ariko aranze. Anda kano gafate. Aranze nta. Gafate. Butameroni, watermelon mama, jya usirimuka. Koti. Amaboni Korome. ni igiki? Ni koti korome. Wo subiramo, wo ba wo ba. Mama nawe, wo wi wo wo wawe wi wo ba uri kugora Wa. Ibyo ngibyo. Watermelon si uri kubyumva? Ii. Ibi barabiryaga. Ndi kubyumva, babyitaga kati korome. Kati korome. Turabiryaga. Ii. Umva nkubwire, ubu ni amafaranga senye isaha igisate. Eni isafuriya turagiteka mukatagura duteke mwana wanjye. Ibise barabitekaga ko babirya. Barabihekenya ari bibisi. Ese wagihekenya? Yongeye kubasirimura. Nga wanje ni mutaragara. Mama rero. Uragihekenya kibisi siri intama. Si mari mari wamenye iby'amafaranga gawe ra? Amafaranga y'ibiki? Amafaranga yawe bagampaye. Uzana hano Pesa Oya. hapa. Yayampaye nyasigaye. Nyine yamenye neza yaguhaye, yasigayeho gute? Ibyo ni uko byumvikana. Nayazanye se. Gira vuba. Katagura tubyine. Mama. Cyo cyo. Senye isaha. Icyo bubaga nyine. Ishyura hano ibintu, ngende mu mushinga, ntabwo naje gukina namwe hano. Ngo ngwiki? Ariko si ibyo ndavuga, ntabwo ndi kubyumva. Mushinga kisi kandi? Ndi mu mushinga wo kwiteza imbere kandi ijya kurisha iherego, ntabwo nabiba. Ese nta nubwo wabonje abantu bakumva Ntabwo ukuntu ibihaza mbonje hano, ni bimera? business. Nta kati Business korome. ntabwo tubonja. Igihaza gikatagure tugiteke. Mama, igisate ni senyisa. Igiki? Igisate kimwe. Satura turebe. Mu kibina bazagira. Reka turebe ariko igisate shaho we. Mwebwe ndi kwiga imishinga mukaza munzanamo ibintu by'ubutesi, ubwo si byo murumva birimo muri iki gihugu birakora? Senyisa urayafite? Cyo gira neza utite mama. Gira Ukaba uri neza, gira kunjana neza. ku bitaro. Gira. Wowe. Sha. Mama wowe, ibi barabiryaga. Ikiruzi y'amaraso. Mariza. Aya ntabwo ari amaraso. Mari. Ariko ni ibiki wowe? Nta bufasha ukeneye ngo ngo ngufashe. Wabaye uzi ibyo aho Ariko ngaho. kata turebera. Katarata. Cyangwa cyongera vitamine. Ndakubunja urya akakumutuku. Igisate ukagura senyusa. Agase ni amaraso. Nanjye mereza rero. Martini nise. Temishukari. Senyusa. Nka n'ikindi. Ishura hano banza wishure. Banza wishure nakubonje njyewe. Amafaranga. Mba akangaka kavunjemo ikindi cy'umutuku. Narakubyaye nangira ganca. Niri bere ryanjye wonse rigahinduka nk'umushumi koko. Ibyo ngibyo se business birakora. Mwana wa. Kaga wagiguranye rata. Gurana cya kintu Mari ubu ndanaguha amafaranga. Zana senyusa. Ubwo nanje buri sahane nzaje ndagura jura Hari ikibazo se? Nyukwishura. Baravuga mu gifaransa mu giswahili. Turero ku cya mama nanjye bumaye. Kumenya bagibye. Kumenza wankoze mu mufuka. Oya naho nakwiba njyewe. Kavuna. Kavuna wa kavuneka. Urwo rwa kavuna wasanga rwo rwahibye murakuru. Amafaranga ganje mwagajanye. Gazanwa. Ndagabuze. Mama. Njye nibereye mu bya. Ndagabonye. Nibagiwe aho nagabitse. Baburetse kuri zo ntoki ngo mbanze nakira umupira. Vaho. Nyoko niwe mukiriya wawe. Atari no kuza. Ngo arangurisha. Ngo kubera mbonye cyakongera amaraso. Wenda nakongera kubaga kumi. Dore ngaga cyo ngarurira. Ibintu bifatika ngatame ibintu bifatika ngo byehora. Ngarurira se kandi imperu nini. Yo sinibiki. Egerayo. Ni amafaranga mfite yo kugaruza. Nzagaguha. Ubwo ngubwo ngenda ndajya ku muhanda manza ncuruze ndi bukugarurire. Sise manza nkatira runini rero. Ariko se kata nawe mama mukatire kinini. Uvuga wimvugira. Mari sushaka amafaranga. Sura umucuruzi. Sushaka amafaranga. Kata ipfa yiciye. Agerayo. Kata ibyo urakata kandi bere kubambane n'icyuga. Manza nkatira urwanje. Fasha. Zana zana. Cecekera muno. Mwemureze. Ibintu ni ibyanyu. Ariko mubemeretse. Ariko nkihahira. Ariko se mama. Mari nigendere. Ufite amafaranga yawe. Ndayafite. Icya wavuze. Icya yandi wavuze. Kimwe. Kata iki 1000 nigendere. Gira vuba vuba kandi. Wese wishuye. Ushaka amafaranga ntayishaka. Mama. Mama so mufite nakandi. Rumanyure rero. Rumanyure. Mari ndi kwihuta pe ihangana ungirire kwihuta business zawe. Kata iki 1000. Mama. None uyu mama sindi kukwekora butaka. Muri ga 500 gamba amazana zana munanje. Wabyaye Mariza. Mari ga 500 gawe. Ga 500 gawe bagambe nongere uyu nguyu. Yatwaye itaka. Agora urangaruragamwe. Uraduciranye ariko. Sharanza uraduciranye mwa. Kubidasonye. Kubanza byagize mwa. Niko. Banza byane. Bya ntaca kanoza nagakora. Karosha kugakora. Karorosha. Ahubwo se wapanze ko irajaha hariya. Ahantu uri kuba reka nkwereke. Reka ije hano kumugaragaro sha. Kumugaragaro. Ko ndi kubona kuburyo abantu bose bazaje baraturuka hose bazaba kubona n'umusozi ariho gwerekeye ko negisoza kuburyo umuntu wese wa wundi wampigaga, wa wundi wavugaga ngo ntaterambere nzigera ngira, wa wundi wavugaga ngo nzapfa ntacyo nimariye, wa wundi wavugaga ngo ndi imbwa, wa wundi wavugaga ngo ndi umuhirimbiri, wa wundi wavugaga ngo narasa. Byarangiye. Ndavuga ngo ndaranye ubutumwa. Oya byarangiye. Wofasha zingura winjire mu nzu ugende ugeze aho televiziyo iteretse. Aho televiziyo iteretse nyine aho uramanukira. Nkonje ngiye gukura hejuru ngerageze kumanika iki gisahani. Uvuze nki? Televiziyo. Zanamyikorere. Ibyo nabyo nteruza gatoya cyikorere. Bagama. Akamata. Niko. Ntose televiziyo iri he? Televiziyo se meze. Nshaka kunyuzaho umugozi aho uramanukira ndeba televiziyo iteretse. Ntaho uri kubyumva. Televiziyo? Televiziyo si bwoko. Ushaka kuvuga ko nta televiziyo ufite? Izi nta hariyo televiziyo. Kada! Ntago televiziyo. Si uri kubera televiziyo abantu wabayebera he? Niho wambwira ko nta televiziyo ufite. Nase ntabwo wakimanika iyo televiziyo idahari. Ukakimaza iki se? Tukaja turapfa kureba nta televiziyo. Ukarebera he? Warebera he? Uvuga ngo urayimanika dore ugu mugozi. Gukaza ukajamo hano, ukubyumva gwinjiragamo hano. No televiziyo iba ifite izindi migozi zirazamo hano, amashusho gakavamo hano gaja muri televiziyo ukabona kureba. Si ibi ni biki waba unkoreye? Ubwo umwanya gwose nanga n'ugwiki uragunyishura da. Ese ahubwo ikibazo. Ahubwo akiguhaye araguhangitse. Ntabwo wamuhaye amakuru. Mva nkubwire. None se nta ukuntu kari akantu twagakora kakazaja nyine karavamo ago mashusho. Ibyo ntibishoboka. Nyine ago mashusho gavamo gakaja ku gikuta. Ku gikuta? Ibyo bisaba izindi tekinoloji. Hari ikintu cyo kirahenze. Cagura n'inzu n'umurima n'abacabagura. Hanyuma iki kigura gute? Iki se? Iki ngiki ni 35,000. Bangahe? 35. 35 da. Ahubwo njyewe niba mukora televiziyo mufite. Uzi ko muha 200,000 ariko. Data we. Yewe. Mwanya gwanje uragunyishura rero. Mwanya gwanje uragunyishura. Nawe barakwishyura. None araguha ije n'amafaranga. Araguha amezi 5 ndakuza kumusuzumira ibyo akari bizima. 5. Ubona n'igice cya sipani nari nasigaranye. Ubuki? Nta n'igice cya sipani nari nsigaranye. Surabimbwira. Mwanya gwanje nateze moto nzi n'ahangaha ngo ndebe ko ibyo byegera kukaraga ubijyana. Soni. Ubwenge buke muvanagahe. Nyuma kugura televiziyo muzambwira ngire gute nyimanike. Ariko meza televiziyo se tuzayigura iki muri uru rwabagamo amafaranga yo kugura televiziyo? Kugira ubonye amafaranga yo kujya gutakaza kuri iki kintu. Nese sinari nzi ngo niyo televiziyo. Yesu mwami yehe. Umva reka nkubwire iminota 2 ubu ugarura ayo mafaranga ungarure n'ihene. Uri kunyumva neza? Ma 5 byanjye. Ya mikino gukina ntabwo ngiye turi buze kuyumvikana. Dore umukobwa aratashye. Gira vuba. Cyakigomenya kiri buduhereza amafaranga none ndabona amatafari gari kuma none. Professor ufite inzara y'amafaranga. Ngera kugira ngo ubukire ntibwabwishe umuntu. Dore njye mba nabimenye buriya. Urabizi abasore bibanaga ntabwo biburira. Njyewe mba naguze akawunga. Nk'ibiro 5 nabishyira mu nzu niyo bibaye ngombwa. Umva amatwi wumve. Niyo bibaye ngombwa njyewe ndagasonga nane sose. Makarumanga. Akawunga konyine se? Uracyari guteta muri kino cyaro gusa ugeze mu mujyi buriya wabaho gusa. Akawunga konyine? Nakarumanga nyine. Uri guteta ngo utegereje amafaranga. Nataguhemba se biragenda gute? Iki gipira cyangira uzi ko aho usigaye nyinyuza mu kuboko nkabura aho kugiyemwa. Genda bigucikiyeho wangegera we ahubwo urabura no guhembwa ngo ugure imyenda. Oya biriya bintu bya koperative urumva urabivugaho ikimwa. Ari amafaranga rero se ejo bazagabana harya. Ejo. Umunsi w'ejo rero njye niteguye kugafata rwose kuko ntago nigeze ndaranya habe n'umunsi n'umwe kandi narakomye gusa sinigeze nguza ahubwo narabakomye njyewe. Nimbe nawe niba mfitemo n'ijana nta kimana kwiyemera uri kuvanga amafaranga. Sindakubesha wa mugabo we. Si 50,000 uzafata si ariko umubare 50 sha nateye imibare nsanga habe nimbona menshi amenshi yarenga 1000 sha. Bako professor ko kandi ubwo uri kugira ngo utaza kunkorera. Dore abantu bayafite bandaranye ubutumwa babu wa mukamana nanuzana no kwa Simiyoni. Ariko nanje nawe ufitemo amafaranga menshi. Ayo nagafite pe. Gusa niba ari kugira ngo utaza no kunyishura rero professor umunsi w'ejo uzaze tugende abe make abe menshi ariko uyabona. Shani zinagiye gawa niyo nanayabura se ko turi inshuti n'ubundi twaga turi kumwe 5 kuri 5. Gushatse kugira ngo nzakuguze kandi oya ntago nshaka kunguza bura kugira ngo na hariya ntarimo suko ndeba birimo biragenda bigorana gura mukire wacu nawe atangiye. Ahubwo nkubwire perezida w'itsinda yavuze ko saa 1 araba atangiye kugabana za mu gitondo. Umuntu urahabura byibuze ahamagare no kuri telefone cyangwa yohereza akamesaje avuge karaza yakerewe bamenye karaza. Ariko udahari igiti nikimugwira professor mbaye ndikubwiye. Sha numvaga ndi buje kwegura ya matafari nibura nkajya nka saa bibure nka saa 8 nayo ndayahombye kandi ubundi se ko ntacyo wenda gukura yo wabireka kuzajya mbese ubundi bakaza. Nta kirajya bajya kugicukuza yo da. Nagara amakara sinagara ibiro 2 by'amakara. Sha reka tuzamuka nyine tujye kureba tujye kura cya kiza. Ndacyazamutse ugira ngo ndamanutse ngiye kuvoma bose ugira ngo hari amazi gari mu rugo. Kandi nigende reta. Iyo mikino kuzana ntago ngende buyumve. Komera mwana wa. Ndo. Mukobwa singuyu aratashye. Amasaha yo gutaha arageze mwa. Arageze se nyine ukubona amasaha ageze. Mugabo ntagiye. Atahize isaha. Ntabwo muraga nzabwira muje muri isura mukanga nawe. Bibwire siko donguyu birindukira urebe hano mubwire. Mubwire tugameze nigendere. Umuhereze na kagapapuro baguhaye. Hey, amafaranga uragiye urasesaguye uguzamo ibintu ntagazi ntazi kubimanika birakunaniye bari kutanya kukwishyuza mukahise unjyana ihene. Unjyana ihene. Mbarata tekenise. Mbarata. Ndakumva. Uri kubona nduguze 200 wampa sinkandi we. Cyamaye gatari 200. Ntabwo ati nshasha iguraga 35. Kumbi nta nubwo ari nagishaje cyane nakoze. Gwabaye umukara ngahe. Mpereza yange nakure nigende. Mahano. Mahano. Tarahuza neza. Amafaranga mfite. Mpereza nigendere rero. Amafaranga mfite. Weke. Urumva rero mwana mba kumvika ntabwo nakoreye ubusa. Shira. Mbabarira koko kuri shira naje neza. Moto ya 300 shira shira. Kamereza. Kameze gusa 5 byanje nigendere. Aganangahe kuko imigije 1000. Ndasuri kubona haragande mfite. Ariko none mana yanje. Umva twumvikane nubwo ntemeye ugura televiziyo ntayo muzayikira tuzagahera bine byanje mujye mubura ubwenge warangiza ngo muhaza avuga nabi aha navuga nabi ni hehe navuga nabi aha ngo biguza angahe 200 n'isoni uri kubivuga umpanurira 200 ni ihene yanjye ihene yo baguhaye angahe ihene baguhaye angahe ndabanyibuto ihene ujyanye baguhaye angahe ubwo nari musigaye wari umusigaye mangahe 31 31 magana biba ukwanga bitero nkwereke bitero nkwereke ibyo ukora terura gira vuba mu mahoro meza mugaba mwiza urabizi ndagukunda ndakubaha nta n'icyakundikira ariko ubizi isaha terura ujyane nabyo ikorere nkubona urenga babarira nkubona urenga ndaranyubutu nkubona urenga.